I'm not afraid.
ayandikira umwana w'akunda Timoteyo. Timoteyo ari kuri zina ba Timoteyo biravuga ngo ni uguhimana icyo baza kukizaha muri twese. Haleluya! Abitwa ba Timoteyo biravuga ngo ni uguhimana iki? Icyubahiro. Timoteyo rero yahinduwe na Pawulo amubwiriza ubutumwa. Timoteyo rero yabaye umuvugabutumwa kandi Timoteyo yari umwigisha. Nasomye ijambo ry'Imana rirambwira ngo papa wa Timoteyo yari umugiriki ariko mama we yari umuyuda. Niyo mpamvu muri iki gihe Pawulo yanditse aya magambo ayandikira Timoteyo. Aho Timoteyo yari ari muri Efeso hari inyigisho nyinshi zitandukanye, hari inyigisho z'ibice bibiri, bamwe bemezaga ibya Kristo ariko abandi bakazana inyigisho z'umuyobe. Niyo mpamvu Pawulo yandikiye Timoteyo amagambo aramubwira ngo jya urwana intambara. Voice, peace voice, it's a voice,
umuyobozi wa hariya ni perezida wa perezideri nyagitarama hanyuma haza Wright nayo wayitangije ipastori ku Kiyovu pasiteri yari yanabageze aha ngaha afata izo korari z'abashumba arazihuza hanyuma rero kubatumva ururimi Light n'urumuri peace n'amahoro n'urumuri rw'amahoro reka dukomere imana amasengesho hanyuma rero niyo yateguye igiterane ikeneye kugura icyuma urabona badakwira icyuma barabikwiriye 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 baza kubitereka Wicked, the red man, you